Wow. Then finally umuhungu wanyu ngabo medal akaba arabikoze cyane. Ya no kuvuga ngo ngabo medal Robert wihaya akabyinura ka Meddy nk'umunyamuziki yavukiye Bujumbura mu Burundi tariki ya 7 Kanama 1989. Numuhanzi nyarwanda benshi mwamumenye nka Meddy umaze kubaka izina mu buryo bukomeye cyane ukorera umuziki we mu njyana ya R&B na pop akaba akorera umuziki we ahitwa muri Leta Zunze Ubumwe za America Texas. On Saturday, May 22nd, US based singer and guitarist Meddy Jobert Ngabo, known by his stage name Meddy, tied the knot with his longtime girlfriend Mephila in a colorful ceremony in Dallas, Texas. Ya ni inkuru abantu benshi bajyaga bibaza ese bibaza amakuru ya Meddy ameze ate n'umuryango we ntago Meddy yajyaga akunda gutangaza amakuru ye n'umuryango kuko Justin ibintu yakundaga kugira private cyane. Uyu munsi rero ku bantu baramaze igihe bamwibazaho byinshi mu masaha make ashize nibwo inkuru yasohotse aho yatangazaga ko madamu wiwe warukuriwe Mimi Mephila Yenda kwibaruka umwana w'umukobwa. Ni ibintu byaryoheye abafana ba couple ya Meddy na Mimi Mephila. Ni ibintu abantu benshi bari bategereje kubona, bari bamaze igihe batabona ifoto n'imwe ya Mimi Mephila atwite. Ntago mbese nta makuru bafite kuri uyu muryango, gusa kuri uyu munsi yabishyize hanze. Muri rusange ni ibintu byiza cyane kandi ni icyitegererezo ku bandi abahanzi nyarwanda cyangwa se muri entertainment turimo, tujya twumvamo ibintu byo kujarajara, tukumvamo ngo couple ya runaka. Ariko Meddy ni umuhanzi utarigeze avugwa cyane mu binyamakuru, mu nkundo, muri breakups, mu bintu bigiye bitandukanye. Ni ikintu cyiza, iyi femu just ni ikintu buri muntu wese yakifuje kubaka, ni ikintu gifatika. Niyo mpamvu nanjye navuze nti ntago nacikwa no kubagezaho iyi nkuru kuko yanshimishije cyane. So umukunzi rero wa entertainment, umukunzi w'amakuru agezweho, kora subscribe kuri The Star TV Show kugira ngo ubashe kugenda ukurikirana updates umunsi ku wundi. Mbashimiye urukundo mungaragariza, mbashimiye ko mwabanye nanjye kandi mbashimiye uburyo muntegama amatwi kuva dutangiye ikiganiro kugeza tukirangije. Turi kumwe Astra Vista.